Ni amakuru akomeje kuba yavugwa mu bisi bya Kongo aho M23 ubungubu tuvugana umuyobozi wabo nanga cyangwa se usanzwe ubahiriza amategeko mu buryo bari batakemo ndetse n'uburyo bashe kuba bateramo igisirikare cya FARDC ubungubu tuvugana akaba atawe muri yombi ngo bitewe n'uburyo abasha kuba yakohereza drone ebyiri zikabasha kuba zarasigoma ahari ibirindiro by'umukozi wa UNICEF aho yabashaga kuba yakorera uwo mu Bufaransa cyangwa se mu Bwongereza ahari harimo abantu batatu babasha kuba bahaburira ubuzima. Ubungubu tuvugana rero ukaba umuriro ukomeje cyane ndetse bikaba ari urugamba ati M23 ntibatujanira umuyobozi ngo bitewe n'uburyo harimo umugambanyi kandi M23 ikomeje kuba yashidikanya inavuga ko ibi bisasu atari yabasha kuba yabyohereza. Ngibi bisasu byabashije kuba byakoherezwa n'abasirikari ba Kisekedi Felix umuyobozi wa FARDC usanzwe uyoboye igihugu cya Kongo ngo niho wabasha kuba wakohereza izi drone ebyiri zikabasha kuba zatembera muri Goma ziri kubasha kuba zashaka aho abasirikari ba M23 baherereye kugira ngo babashe kuba babagwa gitumu nkuko basanzwe babagwa gitumu nkuko babashe kuba bakwica umuyobozi wa M23 Colonel Wiringoma akabasha kuba yarahaburiye ubuzima kubera ko igisirikare cya FARDC cya Kongo cyaryohewe no kuba cyakohereza drone zikabasha kuba zahombya abasirikari ba M23. Felix Tshisekedi akomeje kuba yashinja M23 ko ngo ariyo yari twaye drone yo kubasha kuba yarasa ahari aherereye abo bakozi batatu babasha kuba bahaburira ubuzima harimo umukozi wa UNICEF usanzwe ukorera muri Kongo akaba yarahaburiye ubuzima abitewe n'ibyo bisasu bya drone babashe kuba baterera mu gihugu cya Kongo mu mugwa wa Goma. Nuko maze birangira abasirikari ba FARDC barahunga bavayo babashe kuba bashinja M23 ngo niyo yabashe kuba yakohereza izo drone ebyiri zikabasha kuba zagira icyo zakora mu ntambara cyangwa se muri icyo gitero cyabashe kuba cyaba ejo bundi umusibo. Niba ari ubwa mbere nanone kandi ugeze kuri YouTube channel yacu kanda kubuta subscribe kugira dukomeze kuba twabagezaho amakuru avugwa hirya no hino ndetse amakuru avuga mu bisi bya Kongo ahegereye igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi ibihugu byose bitandukanye. Nuko Felix Tshisekedi akaba yavuze ko nawe ari bubashe kuba yashaka umutekano uburyo yabashe kuba yanindira abaturage umutekano binyuze muri diplomasi ngo bitewe n'uburyo ngo M23 ifite imbaraga kandi dasanzwe wikomeje kuba yakwatakana imbaraga nini zikomeye kandi zidasanzwe mu gukomeza kuba barwanya igisirikare cya FARDC ndetse M23 yavuze ko iyo drone atari bo babasha kuba bayirasa ahubwo ari abasirikari ba FARDC ari bo babasha kuba barasa ico gisasu kikabasha kuba cyakwangiriza abo bantu. Niba iyi video yacu wayikunze kanda kubuta subscribe ubashe kuba washaringa izi video zacu kugira tujye tubahereza amakuru mu minota mike mubashe kuba mwasobanukirwa amakuru tuzajye tubagezaho tukaje dusohora umunsi kundi mukabasha kuba mwamenya amakuru ari kubera mu bisi bya Kongo ndetse no hirya y'igihugu cyanyu musanzwe muherereyemo. None kandi nkwibutse kugira ngo bashe kuba washaringa zino video zibashe kuba zagira no ku bandi bantu kugira ngo nabo bakomeze kuba bamenya amakuru atandukanye ndetse amakuru agenda avugirwa hanze ndetse no hakurya. So thank you very much, muze kuba mwagira ibihe byiza mwebwe mwifatanyije gukanda ku buto ya subscribe mugakanda no kunzogera kugira tubashe kuba twabagezaho amakuru. Rero akaba ari amakuru akomeje kuba yavugirwa mu burasirazuba bwa Kongo ko M23 igiye kubasha kuba yashobora igitero cyo kubasha kuba yakwihorera ikabasha kuba yarangiza igisirikare cya FARDC igihe bagwaniye bitewe n'imbaraga bashizemo. Muze kugira ibihe byiza turi busubire mu makuru mukaya turi bubashe kuba twabahereza akurikiyeho ariko bashe kuba yaba isaha ku yindi.